Yesu we, Yesu we, yewe we, ubu se babaye bate? Ubu si wa muganga? Allo? Yes, hello. Muga. Ni wa munyamakuru tuvugana? Eh, ni wa munyamakuru muvugana. Mba nkunda kuvugana n'abantu benshi. None se ko nigendeye nkasanga umugabo n'umugore hano bagize bumiranyeho, inzoka iri kubazenguruka, ubwo ni wowe, ni bya bindi wavuze urakora, cyangwa bavuye mu modoka? Ibyo ni ibitangaza nkora, nkabikorera kuri telefone, gafite umpamagara, si ngombwa ko ugera aho ndi. Nageraga mbereka urugero, njyewe dogiteri. None se muga? Rero ntabwo ari imikino ibyo ngibyo. Niba mwabonye nimero yanjye, abantu barayizi, bajye ufite ikibazo mufashe ye kubareka utandukanye kano kanya, kandi nasubire mu rugo rwe. None se muga? Nese ubwo ngubwo ubu biragenda gute kugira ngo abantu koko iyi nzoka ibaveho? Uwo mugabo wari utwaye umugore w'abandi aratana ubukire. Ubukire ni ubusobanura gusuzugura umugabo wari ufite umugore mu rugo rwe. Natanga inka 800,000 mbarekure, natayitanga niba kamworohereza avuge mumpereza ayitange, natayitanga bazahora aho ngaho banahasiga. Aravuga gute? Ntabwo yabona uko avuga. Kanguhe iminota 5, ibyo ngiye gukora ndabizi, ndahita muha ubushobozi bwo kuvuga. Iminota 5 yonyine, hari ibyo ngiye gukora. Sawa. Iyo nzoka yanjye irabivuye imbere y'imodoka yabo. Yesu we, Yesu we, ye mbega guhemuka ukuntu ari bibi! Kamerama ngo agiye ngo kuma ngo iminota ngo 5, ngiye kwigendera mbasigange, sibyo nabijya. Niba yatwaye umugore w'abandi, sibyo birandeba. Ibyo bibareba, ibyo minota nayitanga, ibyo ni ibibareba. Umva, mwabagabo mwe, mugume mu byanyu, njye ntabwo ibyo bindeba. Reka.